Dore n'aha rero wabonye izi voka rero nazigemuraga mu bapadiri, abazungu batari baza. Abazungu baje ntangira kujana, ninjye wajanaga hariya hirya hose muri za Centrale Pastorale de Restauration, hose hose ninjye wahagemuraga. Izindi nazijanaga no hanze, hari n'izo najanaga mu ntuza mu Bugereki na hehe hose. Dore ni nziza, ni imitsima, ni imitsama. Kugurisha kurangara? Uragura kuvuka 200. Reka, reka, reka. None? Ese nagurisha kurangara? Ziraryoshye cyane. Uyu ni se aragasha ndabazi mwebwe, ndabizi ko ivoka yanjye nta muntu utaraguha 1000 wazitaze neza zigasha neza, n'1000 baja baragaguha. None se ubwo ngewe ningura kuri 200 kumva nagurisha kurangara? None uragura kuri angahe? Kuri 80. None se ubwo Kuri? ngewe nagura kuri 200 nkacuruza kurangara? 80? Gura ku 100. 100 se ubwo? Ngaho nagenda hano ampereze. Ndaguhanura mwa, ariko umenya ngo ni 100. Manure zingana gute? Hano rero. Ujye manure turabara, akazi kawe si ako guhanura. Yego. Uramenya udahanura imiteja, uzagenda uratoranyamo ikuzi ikuzi ikuzi, urumva? Yego. Usanga zitaryoshye. Mwana se umeze nk'igihwinini, iki kitarashobora kukibaragira ra. Zamuka sha, uzi kera ukuntu nakizamukaga mu madakika. Nawe dani nk'ingeragere. Nabundi izi voka zanje ni nziza rwose, ni impamo. Si urabibona, uzabibona ko nakugurishije imari nziza. Turaserera. Se ahubwo madamu, twakumvikana n'izi miteja n'uruyange rw'ubutaha ukarwishura, wowe ukaziyungukira. Ahangaha zitetse ntibazi. Eh? Ahangaha ziba ntibazi. Umva sha, manura neza, zirameneka, ndakumena iyo mpanga. Jya urayimanura iyo ubonye utagezeho, nubona igiye kugera hasi ushobora no guhita umanuka nka garidiye ukayisamira mu kirere. Iravuka ntabwo imenetse, ntabwo imenetse wanyana y'imbwa we. Uhirwe ha? Uretse gatoya, manura nibereye aha hasi, manura. 32, na 6. Wirinde gushamo ibimene wa. Na kane. Ariko itonde wa mugore we. Ese uri Ikimene kumpangira? Ikimene se ubwo si iki? Ariko ikimene wanacyongeza reka, buriya n'umuntu yacyaba mawoneje. Eh? Aha, ariko reba mwa Ntacyo ngo biza. ubivoka ngo yaramenetse. Uragira kuba wampinduye. Iyi irafatanaga. Ntabwo nyemera. Iyi irafatana. Cyo, yishyire ku ruhande. 82, 74, 64. Turi kubara dute? Eh? Ubaze kangahe wewe? Njyewe nari mbaze 76. 70? N'esheshatu. Akitonde sha mada, ibarire. Mubare mubare, bazana nkagufasha iyo shakoshi. Oya. Zimadaka, umusatsi gwawe ubaga wagunyerereje hehera? Rimwe izi ni ibishoro. Ni mu bazungu. 13. Ewe sha, ariko da amafaranga mukoreraga ni menshi, mukwiye kwisirimuramo. 18 n'iziva ku mpenzi. Mubaze kangahe? 40. 40 zirimo. 45, 47. Dore n'izindi, dore n'izindi. 48, 40, 50, 52, 56, 8, 60. Ubwo shyiramo n'izo ngizo nazo zibarirwe hamwe. Iyi ni voka ngurishije. Ese voka ibaye iki? Se ko wampangitse, ubu uzi ko mwabaze ntareba? Ese iyi voka? Izi ni voka. Iyi voka koko iyi Ubwo se warya? Iyi voka. Ari nk'ayo bagurishije iyi voka watangira ngaho. Ngaho ntaco, iyi yireke. Bimene gusa, uzi wangurishije. Iyi voka ntacyo ubwo. Zose ni ibipfu gusa, ahubwo uzi ko mwashyize muri kure. Ntacyo se Rebera ubwo voka mungurisha. Ubwo ndazikongesha. Uranyongeje se ubwo? Uyu Ubwo mugore, ndagukata. Mugore 10,000 wa- byose nabiguha. Bacuruzi Izi ntabwo namwe. Ni ibipfu gusa. Iki kimene uragisize? Ibyo bibonye hariya urukumpa ibipfu si ibindi ndabigurisha. Gira vugira Upfa vuba vuba. kukwishyura ariko Gira vuba vuba wa sha. musaza nawe umenye uri Naruka umuharaha. agasupu kera. Agasupu si agasupu, agasupu. Ndebe. Kibi. None None se nawe umenye uri ese umuharaha. ko twakibaza 10,000 n'amafaranga 200? 200 se y'iki? Ah, mpereza 200 ganje, madamu. Have, mpereza Ruhungu rwawe ruza rwikora zino Fata. voka nigende. Subiza voka mu giti. Kandi inkondo nzibone. Subizayo. Fata. Njye se wazihanuye? Madamu, ntabwo ari uko ngo nkoraga rwose. Oya oya. Menza nawe wari wamenya. Narakumenye se ubundi wowe ubwo uransubiza amafaranga. Fata amafaranga gawe, genda. Fata ngangarurira. Ngo? Ufite ayo kungarurira se? Angahe? Ndi kukubaza, ufite ayo kungarurira hano? Zana hano Umaze nkugarura. wese ushaka gufata kandi nta mafaranga ufite kungarura. Ejo ndagusanga hariya ku muhanda, uzampeza 200 ganje. Nta kibazo, bwa rwa ruhungu rwawe ruza kwikorera zino voka. Ari hehe? Ndabizi. Araje ubwo sinagiye Kandi arangeza kwituma ku hano muhanda. hirya mu nkingo. Mubwira bangura. Ubwo wakwicira mwiyira. Ay, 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 ay. Ay, ay, ubwo. Rugushwaraganya ibiki? Nandi gusana hano. Ngo rukuhasana ibiki? Hameze hate? Hapfuke neza. Tubise mwe mu bipfukunyuzagamo ngo mugiye kubicanira, mwo gacanirwa mwiriwe kisiko cigunze wabaye ikima ko witangiye ibyo bipambara ngo ni amatama. Dorana gira vuba vuba sabaganya. Kabiri, gatatu, kane. Yasake irihe? Yasake irimo iri hehe? Irimo si bwayo. Isake yanje iri hehe ma? Niko wakivumvuriwe iki kigore ntikiri ngo singuteje iki? Ndababwiye ngo nshaka isake yanjye. Isake yanjye yagiye he? Kabiri, gatatu, yari iri hirya. Mwayi murarurara amasi sha na Zose zirimo. Kandebe irimo. Gira kandi ikindi igihe ubisaha yo kurya ntiyageze. Zimaze kurya mu kanya. Wazihaye amazi se? Ndabona nta reka nzana amazi. Ehehe. Mama. Umva se, ziriya avoka ko nasanze ari nkeya mu giti, izindi zagiye, ninde ushaka kumanurira avoka? Wa musore wohereje ejo bundi sinazamanura. Uwuhe musore kuri twananiranywe? Ntumubwinje ntonagurisha avoka yanjye kuri 35. Zuko umuntu bazaga bari kubimbikira ku muntu bakaja kuyigurisha 5 bayiguze kuri 35. He. Zigurishije umukobwa wa Kabagema. Niko nawe atari ku izengurukeho burataraka sha, burakora mucaka. Urebe igihe ndarira, urebe. Ariko se ko aricyo gihe uzizaniye sindateka vuba, gusa ndazifashwa nande. Ya zi ya zi zi zi. Zamufasha. Wabuze indi pantaro nzima wakwambara? Akira mwana. Byambaye ibyo binyoteri. Nakubwe ntabwo nshaka ngo uje urankezereza, urumva? Narababaye, naciye mu bintu bikomeye. Ibintu byo kugenda urukunda pira ntabyo mushaka. Batari njye wakubabaje. Mujye kuba murazijabata murazitobanga. Ubu si iki cyumba kikiri. Umva rero nkubwize ukuri. Ifata ukomeze. Urongera gukata inyama ingana gutyo ndakurindagiza. Usyo yo uretse mugize ngahe kurwa mu bya bitoki. Uretse si uretse gufata izindi tukira hano amazi. Ariko se wakaraba uri kumureba iki kuri amazi? Suka hano, suka. Amazi ni Ibintu make. usigaye urishyiramo wowe na Ariko nyoko. se utashyira mu biryo. Wa mwana we. 1, 2, 3, 4. Ngaho mugere. Akaga kabaho koko. Bajyaga bavuga ngo akaga karongora indushyi. Nakubujije gukatwa ubusabusa. Kata intongo igaragara. Wareka ndi. Nese kuri gukata binini cyane. Gabanya. Gabanya. Akuye umuruho. Bwanebeye inyama kuko musubiyemo. Ndebera mwo kagira imana mwe. Kankwereke uraja kuzigura. Ariko se ko wari uhari yuzuye. Nyine ni kukubwira kata inyama ifatika. Turakata imeze gute papa? Igaragara. Turakata imeze gute? Nk'ubwo unyujije aho ngaho icyuma. Iyo wahuranya muri ragufa ntiwari urakata. Ye? Kwa mugabo nzaba numva. Gabanywa ibirenge karindagira. Nubwo tutari tumenyereye kurya inyama. Rekuza. Bayo hano, cari hano. Gira. Dana hano. Ubusura ugiye kuzikata. Barakahure n'amacinya karindagira. Uretse mande ndebe zigezemo. 1, 2. Hajyane n'abazi ngahe kare. Ariko ubusubura zibona bata gutyo wongera uzirone. Wiburanya biraho karindagira. Kandi wa mugore we. Reka nkwereke. Mpereza izo nyama. Hano hano. 6. Nibyo ra. Simwa, waje kuntira umunzani kwa Godiriva. Ndavuga ko ari uwo gupima ikiza. Ibyo ndapima urabibona ugeze hano. Jesi kuvuga iki? Ugenda uruko tunara mu bantu. Ko bawukodesha aragenda ajyana ubusa bwe. Kuba njesi ko mbatizaga umuvure. Bakagogo agubukode. Sibyo urukoma bampaga. Gira komerezaho. Nzi kutamufasha. Reba imyinanuro za nyoko mwa. Dore. Usyo. Udapfa kurohamo. Ngese fa. Ubundi nari nabivuze ibyizi nyama. Akira. Ubusa iki cyose bagishyiremo. Nese ubwo urayishiramishe. Nese ubwo ujya kuyisatura. Nese ubwo uyite ngandebera ko uhirwishe nipfube. Wateka uruntu rungana guca rugasha. None se kuvuga ngo ntibazigabanye mu kanya ngo nibazipasure. Singaho ndi. Naye sinanje navuga ikintu muri urugo kigakoreka. Bisugabo. Maze nanje namagabo. Natwe twari twahiwe bidasera. Yewe. Ariko ibi byose bifite imva n'imvano, bifite impamvu yabyo. Ugiye kudefira mu biki? Ubusizi watobanze nta nubwo turongera ngo tuzironge. Ndakubwira se ngo nkarabye. Ndakubwira ngo nkarabye. Suka hano amazi. Ubundi uyu mururumba wose n'uwinyama cyabazi kurekere. Nzamuramo wanje wowe ntabwo wandenza amano. Nukuvuza ibyo waburi byose. Ariko ibintu wamukorera kanga umushugunya hintuza wagira ngo ni ntuza. Mushugunya hiki ko nta namusandaza munini hano. Nta naguhombora ni impamo y'Imana. Usandaza mushiki wanjye. Ushaka sikundega hagatuza. Usandaza mushiki wanjye. Usandaza mushiki wanjye. Uyu. Reka nkubwire. Ngo. Hasoni. Umbase. Guru umukwe wowe. Inde. Ngano na mumujana shaje. Turebe ko muzabona undi mugabo. Tuzamutura. We habe se we. We gafate itonde siraka. Gafate. Ntabwo wandenza amafi, ntabwo wandenza amafi. Ako nanjye mumfashe. Ibyo waburi byose wowe ntabwo wandenza amafi sha. Kabiri, gatatu, kane. Yasaki irihe? Yasaki. Irimo iri hehe? Irimo si bwayo. Isake yanjye iri hehe ma? Niko wakivumvuriwe. Iki kigore ntikiri ngo singuteje iki. Ndababwiye ngo nshaka isake yanjye. Isake yanjye yagiye he? Mva hejuru ukarindagiraho. Kuyo nduru nibyari nzatuza mwuru rugo. Nanje nicare mba umugabo ntuze njigarane nk'abandi bagabo. Kumaza ku nkeke bizakumarira iki? Irenze iyo duhoza hose. Hozwe mu kara karindagira. Nisi wakiri marimo. Umpaye amazi nta sabuni. Ntacyo zose ni inyama. Je? Nta kintu navuga. Reka da. Ndavuga iki? Ndavuga iki se shawe? Nanjye si data naba agandi magabo. Wifatisha uruhande rw'utamutera imyotsi. Ariko ago mazi nagagendeke nagiki. Mwaramutse. Garura hano ago mazi. Garura kahura n'amashyi. Mukomere muyobozi. Mwaramutse. Yego. Ndakubwiye ngo rebeza. Nshaka isupu igaragara. Bigutiya bibi. Yego. Mukomere mudugu. Ewe. Utyo. Ushigikiye rishiga rikamera nk'ibyicaye neza. Yego. Byakugendekeye. Ntacyo turaho. Usakuza wenyine umugore acecetse. Oya tubaga turi kuganira. Kuba mubabaje cyane habaye iki? Oya da. Ihoho pucu. Tubaga turi kuganira. Buriya mwaganiraga. Ariko ngira ngo vuga undebe. Jya ubana n'abayobozi. Yego. Ikibazo ufite ni iki? Ntacyo rwose. Turi mu rugo tuba turi kuganira. Agaciro k'umuryango se urakazi? Agaciro k'umuryango urakazi? Kera narakamenyaga. Ku buryo uhuza umugore ku nkeke kuriya? Ego ko nta nkeke ntazi. Wamurebeye agatebe kwicara. Ntabwo nicara uretse gato. Ntabwo nicara nari ndimo ndagenda gahunda niyo gusura ingo dufite mu mudugudu tureba ibijyanye n'amasuku. Zikeneye ibiryo. Dureba ibijyanye n'amasuku. Yego. Rero numvise hano musakuza mutongana. Nanga kwarengaho nubwo atariho nengeye guhita ninjira. Yego. Narinje kureba ikintu kirimo kirabera aha ngaha. Ariko reka mbanze ndebe ese tuwarete yanyu bahe? Musarani bari gucukura indi yarashaje. Musarani rero baza umugore. Niko. Umbwiye ngo iki? Umbwiye ngo iki? Nyine turukwiyananira tukatira. Ninasizeho ibibutibuti ejo bundi. Reba nk'ibintu mamucanye. Reba ahantu umukorera. None si. Reka mbaye nzenguruka ahantu hanyu umukorera. Ndebe tuwarete. Ndebe agataramwane k'amasahani. Nisanga ntabihari. Sanga kandi mwateguye mituweli. Urabyumvise? Rukumbama. Urabyumvise iyo nkubwiye? Kumba wakina imarima. Arayibona, arayishaka. Uretse gato reka mbane ndebe tuwarete yanyu mukoresha uko imeze. Sanga mwateguye mituweli muyinyereka. Utambuka neza utagwamo. None se ibi mbona nibi? Ibi ngibi mbona nibi? Nibivamo bya gisubi nakuye hejuru bundi. Tuvuge ko ariho mwanika amasahani se? Ni aho hasi mu kuntu uza kubishingiriza. Ugiye urimo uracika? Oya. Nindi kuvuga nintuza n'umuyaga ahubwo kuja gurahuha. Reba hano. Ugashaka meza mituweli. Icyambere nta tuwarete. Muri mituweli waje kuzanira iwanyu. Mituweli ya hehe? Simbukira kwa Ruferere. Mubwa gutiza mituweli unzaniye. Mituweli ze se? Urebe. Bishatse kuvuga yuko nta mituweli mufite, nta hantu mwandika amasahani mufite, nta tuwarete mugira. Muyobozi. Ubushize twarayishuye. Umwaka gurangira ntawe ugwaye. Reka nkubwire bijo. Mbona harimo igihombo. Umva, tega amatwi. Funguka mu mutwe. Iki cyumweru ngiye kukigwaho iminsi 4 gusa. Ube wuje tuwarete, ube ufite mituweli, ube ufite ahantu wandika amasahani. Birumvikana? Sinzagaruke nsanga mucanye ahantu. Yumvishije. Ningaruka nsanga ibyo bintu bituzuye. Nzagenda nkujyanye muri transit. Urukumbama. Urabyumvise? Ntabwo bazagusiga. Sawa. Yego. Ubyumve ubyiteho. Bari kubyumva. Washatse mituweli batazagufunga. Mukajindi. Muhumva agasuzuguro kawe kazakugeza kure. Ubuse n'igihe abazakora ngo ko azaza akahita kujana. Mama. Ntabyo byatogota. Ananjyanye nabandi uhutse uyu muruho. Ndebera ukuntu nyoka atetse. Ndebera koko. Washira nubwo rupira nibyo bigutiya. Dore nya, reka ukuntu ari kwatsa nk'utagira umwuka. Mana. Ubundi yateka umuri hejuru bikakate. Ngo ngwiki. Ubuse nubitokoza bidapfundikiye. Ariko usavuta. Akumana nyagasani. Nonse birafata gute? Zana ico gitenge. Ureta nkwereke. Ku izina ry'Imana ibi biryo mubikozemo. Mama zuki. Icyo kibirita gishize he? Ashizeho icyo kibirita wo karindagira. Kimuhemajwe no kurambirwa. Garuka hano. Ntereze. Ukuntu ukuntu nyoka nterereye ikiburiti. Bayo hano. Icare hano. Uzi igihe cyose nabanye na nyoko ntuje. Ugu nigwo munsi gw'imperuka gubaye. Ugu nigwo munsi wamusezera hakiri kare. Ugiye gukora iki? Ati nyuka ntererera ikiburiti. Ndimbwa se. Ndi igicucu. Izi nyama nabivuze. Mbaye igihwerahwere. Ubundi twaryaga Sibyo? inyama ryari? Ntacyo mbuze ntabwo nta Rugahumbya iteke. Ngase vaho wowe. Ntutinye uko nterereye ikiburiti. Hajya wowe n'iwanyu mwarahize ngo mpaka munyishe munshize ku butaka pe ngapfa ngahwera nkarambarara. Sibyo se? Yemwe abahano. Nta Habaye uceceka u Rwanda ruzako. Mukomere. Yego Sezirahiga. Bitesha. Komere muko. Makuru ki? Twavutse neza. Kirisitu yeza kuzwa. Niko. Muraho. Murakomera. Yewe. Cyagenze utese kandi gerwa. Ntacyo yewe Sezirahiga we. Imuhira muraho. Turaho tumeze neza. Dore ndani gikoresha ibyo ngibyo. Ndabona twaravutse neza mwatetse. Gira. Tuzi igihe pe. Undebe ngo birasha giheke. Ntacyo cokora mana ugira amaboko. Kugererwa. Yewe Sezirahiga we. Kugererwa. Iyo hirya ngo bimeze bite imuhira. Iminsi myinshi. Yewe we. Ntabwo nari mbaherutse. Ko mbona hano hacu ataramikara. Ariko uzajya udatukoza ibintu dore. Kugererwa. Hereza nyoko. Mfite ikibazo. Ya ni inzu urimo gusakara. Igihe nzu. Hari. Ibyo urimo kujugunya ni puberi urimo kunaga. Oya si nudukwe. Inaha rero ubuzima bumeze nabi. Sishaka mbona mushiki wanjye yagowe. Yagowe te. Abaye iki? Ko atenga amahera. Niko ubuzima urimo ni sawa cyane. Aratuje data ameze neza. Siwembaza wowe. Muhira mumeze mute? Ta. Niko harya ngo nuko zubakwa rero nawe ukavumira iyawe ukakomeza Zubatswe gute? Zubatswe nabi. Barakunaga amashara mpari nirebera. Eguko. Ntusuje kuyobora uru rugo. Ntabwo nje kuyobora. Ariko ibyo mbonye birahagije. Kumenzi wawe warabaye inganzwa sha. Oya ibyo mbonye birahagije. Bihagije utekeye. Ni amahoro. Ubwo muriro gurukwaka. Gusa twagira. Urukwaka wo gapfa we. Ngaho. Ye. Muhira mumeze mute? Wanyumviye tata wakona. Ta. Mama yambwiye ngo ngusuhuze. Banya bamusuhuza. Ngo ntukimusura yararwaye. Nanjye ndabona ntatinda aha ngaha. Si ubuzima ubayemo ntibabaye. Nuko ngo ko wirirwa ubayeho. Zina yashoka iri he? Shaka yashoka uru rukumu ntarubandagura. Yewe Sezirahiga we, igiwanyu isekera ngo rigeze he? Reka ukuntu kiri kuzisatura nk'intangambi. Ugusatura utewo ugasaturwa. Yabirindi gishingo n'ibirengewe. Zana hano. Hanyuma yego. Kuva Marisa. Umve mwa wabarebere muramwe waja kubarebera agasuru kwa Veneranda bagahohomera bandi bahohomera yego twarihaye ese abantu barifata umva Marisa bakaza nta nifukire ikintu cyari kinzanye uranyumva wowe ndabona mbona wakutse umutima ndabona runo rugo rwawe ari urugo rwe ntagukuramo ijisho ye muko wagize ariko ishoka yanje bagaye ishoka yanje yagiye. Nijye wowe karindagira. Gerwa, umva nkubwire. Yego yego. Iyi ntabwo ari ingoma y'abaporoso. Iki? Uyu mugore wawe ntabwo ari ingoma. Ni wowe sinazanye. Ni wowe. Ni wowe. None se nuwo guhondagura se uko wiboneye? Mumufate mu mujana, mumusubizeyo. Tunanamujyana we. We winkanga si windera mujyana wamukuye mu bantu. Wamukuye mu bantu. Wamukuye mu bantu ntabwo wamukuye. Abaye iki se yarapfuye? Toka. Umwana mushiki wanjye akajya yirirwa arira ngo umva sereka kuza kunyoborera urugo. Sibyo? Nimba mumukunza nimumufate mumusubizeyo. Bayanasubirayo. Akatabuze mu rutoki burya. Fata imyenda yawe tugende. Fata imyenda yawe tugende. No nahambana. Ngo ta wirirwe. Wenda ejo twazagabana amasambu hari naco cyari kinzanye. Sawa. Twatura ko tuzagabana. Mwagaba. Mama yambwiye ngo uzaza hakiri kare. Dore yari yakunze. Kira rwose uze tugende. Umva mbese zana. Ugabane uhari. Umugabane wawe uba uhari. Uri aho ngaho. Turi kunywa agasururu. Muhereze. Ntasore. Yewe we. Mukomere mukomere. Ubwo rero ngo ni ingoma y'abaporoso nuko wowe waje kugura ingoma cyangwa wowe washatse. Oya ariko n'imvugo mbi ariko nsabye imbabazi. Nejo muragabana amasambu. Bigutwaye iki? Hari ubwo arayo kwasa tuzaba. Tubwiye ngo ducyure umukobwa wacu. Oya oya. None se mama ngo azagabana ejo. Ejo ubwo ni nko mu masangahe? Kurikirana se wumva amasaha rwo kugabana amasambu. Ejo guhera saa 4. Saa 4. Urumva? Tuzagabana hari igikondo kambyandike kadasumbwa. Uretse genda gake abagiye twibagiwe hano. Kadasumbwa kubera ari mu cyaro. Njye navuze ngo bazaba ari nje bahihere. Saa 4. Mwebwe mugabane izo mu mujyi. Wumvishe isaha ko ari saa 4 ejo. Ako se waretse kunsakuriza. Oya habaga igihe umuntu yakwibagirwa mu mujyi. Kujya muri ziriya zo mu cyaro. Mu mujyi. Mu cyaro he. Numvise Suzana ngo ntabwo ashaka ngo agize igikondo ziba zingana. Hari inzu eshatu. Na ya handi igikondo fata igikondo fata igikondo. Ahubwo bari batubwiye ngo n'abuzukuru bose bazabe bahari. Nta buzukuru nshaka ko baza kugabana. Ariko se haraza abuzukuru sabana mwe mwakwigwa. Apana. Nuriya kandi nuriya ari ariko se fisi urumva batamushyizemo. Mbere wakintu fata igikondo garamaze igikondo nigatakwegamaho. Ni mama Imana ntabwo twakirana. Arewe. Mujya gutuma ibintu bizamabuzukuru bazagabana bakuru none yo bakuru wacu kubera ko ari umuki. Ahe nabuzukuru. Kuko hajemo amazu ahindutse umugore. Oya. Ucane neza idasha uramenya utiyotse. Ahere mu nzu. Wenda uziyotse uvuye kugabana. Urakagabanwe n'isi kahere mu nzu. Ariko ta ubwo ariko wagira ngo uri ntuzi. None babana babaga mu Bushinwa nabo barababaje. Sinka barabaduharira ko Imana yabahaye. Wowe nande? Ko twafashe umwanzuro ko tugiye kumucyura akagenda akaba muri iriya nzu n'abana be none mba umupfagabo. Kuno mukobwa nawe disi. Ewe. Oya. So kutajya kuzinga inuza inyama zirahari nushaka n'ihene turagenda turakubagira. Dore n'ubu akira n'imisururu yawe. Numva biri kunsaraza. Burya akavuye ku mwanzi ne kaba kato. Inyama yatangiriye kubara zitarato. Oya kanzigira. Iya nakankugira no tundi hoho. Ese ntabwo ushaka gufata ibintu bye ngo tugende cyangwa uzazije? Ariko agenda aje heye. None mba umupfagabo. Umva rero bije nkubwire. Yego. Ndagira ngo nkumenyeshe yuko nzongera kumva mushiki wanjye afite ikibazo. Oya rwose. Nzongera kumva mushiki wanjye afite ikibazo. Mu gihe batibaga igabanite ryarangira umva arafatwa nk'amata gabashitse. Nirirangira azanyica. Hari icyo utumva se? Erega tamfite n'ubukwe kandi ntujye utuma abana bansura ngo umenye ngo bazanyambarira abasaza uza nzasorwa nambe kuko mu kandi nabwo ni muri uku kwezi. Ni muri uku kwezi. Hajya wenda gukora ubukwe. Kandi nimujya mutuma babyara banjye baza. Ubwo wumvishe ko ejo ari saa 4. Isaha wayimenya. Ariko kugira gute nta naho nzajya. Naho nzajya uzahangabanire nzaza nkasanga. Nzagufatire hehe? Ako nturi kirima wa mugore. Ariko kirima agiye kukugabanira niba guhazira ntaraga. Cuko nakubyagiza nukurara nkwishe. Ariko seta. Nje uko reka mbabwize ukuri pe. Atajanye hariya nta umva singuyu naramwishe nanamwihangiye. Ni mama y'Imana. Ariko mutaba munankanire nago maso. Ariko we nyakwicwa n'agahinda. Iki uravuga ngo wakwica mushiki wandenza amavi. Wakwica mushiki wawe. Ni mama y'Imana. Singuyu. Singuyu. Namubyagize. Namubyagize. Ndavuze ngo ubu none aha ngaha. Haguruka. Imyenda tuzagura imishyashya. Bagende. Mereza akagari. Nagende. Murampimye se. Sigara aho ngaho. Goko. Imyenda iri he? Tuzagura imishyashya. Nayisigara tuzagura indi. Hasoni, wowe wakanyicira mushiki wawe. Winkangase. Wowe wankangase. Nubwo uri musaza we, nubwo uri ntuzamuramu wanje, wowe ntabwo wandenza amavi. Ni ukuvuze. Ibyo waba uri byose. Erega ibintu wamukoreraga ngo umujugunya hino uza wagira ngo ni ntuza. Mujugunya hiki ko ntanamusandaza munini hano. Ariko urajya kuwusandaza. Nanaguhombora ni impamo y'Imana. Usandaza Inyama mushiki wawe. zawe uzitwara. Ushaka sikundegaho agatuza. Usandaza mushiki wawe. Ngasandara. Usandaza mushiki wanjye. Uyu. Reka nkubwire. Kusigira n'inzoga. Ngo Ubu Hasoni. umbase. Nguri umukwe wowe. Inde. Ngano na mumujana ashaje. Turebe ko muzabona undi mugabo. Tuzamutura. We have se we Iki we gafate nkwe. Itonde sireka. Gafate nkwe. Ntabwo wandenza amafi, ntabwo wandenza amafi. Ariko nanjye mumfashe. Ibyo waba uri byose wowe ntabwo wandenza amafi sha. Uko waba uri kose. Urankubitira mushiki wanjye wowe. Urankubitira mushiki wanjye. Vayo, vayo. Ariko tugatera. Oya, vayo. Vayo, nga vayo. Vayo, vayo ni. We vayo, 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 vayo. Vayo. Muri biki se? Reka mbabwize ukuri. Nubwo wazana abiwanyu ukanabazura. Wandenza amafi se. Kugeza ntakubise ino mbwa. Umbase. Umva na Mba wa mugabo we. nakogeraho uburiri. Unshaka hiki wa mugabo. Nakogeraho uburiri. Oya. Unshaka hiki koko. Unshaka hiki. Mende batanze sha. Uzi wa akazi nanshinzwe mu ntambara shikaramu wowe. Nanshinzwe amaboronyo. Nta soni. Muramujanya si ram. Ariko rero. Umbase. Namahage naba mpubutse. Wabona ntabuze iz'imirima. Hejuru yo gu... Umbashari! Yohoho we! Uziko wabona agiye, nyamara... Uziko gusara bikenesha.